Hello guys, ikaze kuri channel yanjye nanone ndashima buri muntu wese wakoze subscribe, ndagushimiye mbikuye ku mutima. Imana iguhe umugisha. Nawe utarakora subscribe nagushishikariza kuyikora kugira ngo ukomeze unkurikirane. Uyu munsi video tugiye kureba uburyo wakora iri jisho, mascara, eyeliner, byose kugiye kubibereka uburyo ushobora gusiga ijisho ryawe. Murakoze kwitabira. Ya muribuka ko video y'ubushize naberetse uko wakora ingohe, iyo uyu munsi ngiye kubereka uko bakora ijisho. Wowe kurikirana uko ushobora gukora ijisho ryawe ukagenda usa neza. Tugiye kureba mascara. Mfite ubwoko bubiri bwa mascara. Mfite iyi ngiyi. Ngiye guhitamo amabara tugiye gukoresha ku jisho. Ndafata iyi ngiyi, mfate n'iyi ngiyi, ngiye gukoresha amabara ane. Twakoresheje iringiri nezemo siga hano kuri uru ruhande. Ndashaka amabara abiri nka gutya, nibyo ngiye gusobanura. Amabara abiri atandukanye. Hano urabona ko harimo akayeno ukuntu, na hano harimo akareba. Nibyo tugiye kureba kajya kuba papo ukuntu. Nasize kuri uru ruhande niko nabanjije. Siga neza, vanga mascara neza. Uyimvangire neza cyane kugeza no hejuru. Tuzirangije ngiye kubasobanurira uko wasiga eyeliner. Hano abantu benshi hakunda kubananira. Urebe neza uko mbikora. Gerageza uyitambike neza. Hano hase nk'aba hanini habyibuhe. Hari igihe eyeliner uzica nabi hakazamo akadefo, kugira ngo gasohoke kwiconge neza. Ahangaha abantu bakunda kwibesha bakabura icyo basibisha. Urabona nkaha hajemo akadefo. Na hano kugira ngo mbikosore ndafata foundation se nk'uconga. Eyeliner ufata eyeliner yo munsi y'amaso ukamusiga munsi y'amaso.
eyeliner zirarangiye. Eyeliner zirarangiye noneho ngiye gukoresha eyelashes nsokoza ingohe kuko tutateye ingohe tabanditse niko bakunda kuvuga. Reka dusokoze eyelashes. Bebe. Murakoze kureba iyi video, murabona ko amaso twayarangije uko naberetse niko bayakora, uko niko bakora amaso kuri nakweretse. Urabona ko yahindutse nawe uri kubireba ku giti cyawe urabyibonera, ntabwo ari uko yatangiye umva baby wabaye cyuki.